uyu munsi tugiye kurebera hamwe noneho bullish na bearish engulfing candlestick batanze nkuko bisanzwe nanone turakoresha ikinyarwanda kugira ngo mubashe kubyumva kurushaho ariko aho ndagira ndi kuvanga n'icyongereza muri hangana kuko hari amagambo amwe namusanga umuntu umwe nimwe atayazi cyangwa se ugasangana nawe nta nubwo ashobora kuba yajya mu kinyarwanda ngo bibashe kuba byakunda cyangwa se ngo binavugike neza ni ukuvuga ngo tugiye kurebera hamwe psychology iri behind ya bullish na bearish engulfing candlestick pattern ku munsi w'ejo twabonye ukuntu candlestick ziba formed na psychology iri behind yo kugira ngo candlestick ibe formed bitewe n'ibice bya byose twabonye ukuntu biba bigiye bimeze ni ukuvuga ngo rero iyi candlestick pattern tugiye kubasha kuba twabona ebyiri ni ukuvuga ngo turabanza turebere hamwe bullish candlestick pattern uko ibiteye kiba formed na psychology iri behind kugira ngo umuntu abashe kuba yamenye uko yayi trading bitewe n'ahantu abashije kuba yayibonera yaba ari formed none turebere hamwe na none na bearish candlestick pattern so ni ukuvuga ngo rero ndabigutsa kuri bice twabashije kubona ku bijyanye na candlestick formation ku munsi w'ejo twabonye ko kugira ngo tube dufite bullish candlestick tubona bullish candlestick mu gihe closing price iri above the opening price if the closing price is above opening price the candlestick is bullish which means the market is rising or appreciating it is uptrend or it is bullish market bitewe n'ukuntu twa turi kubona iri candlestick noneho if the market is bearish candlestick twabonye ko closing price ibiri below opening price nuko ngo opening price ibiri higher than the closing price muri cyo gihe rero nokuvuga ko isoko riba riri kumanuka cyangwa se nokuvuga ngo isoko cyo gihe riba riri bearish o isoko riba ari downtrend market uyu munsi rero nokuvuga ngo tujye kureba ku kijyanye na bullish na bearish engulfing candlestick pattern no kuvuga ngo bullish engulfing candlestick pattern ano turashira bearish engulfing candlestick pattern kugira ngo mashe kuba neza byose ngiye kujyana nyamwe so no kuvuga ngo rero ku kijyanye n'izi candlestick kintu mugomba kumenya kuri izi candlestick zose ziba zigizwe na candlestick ebyiri aho ga candlestick kambere kaba ari gatoya kagakurikirwa na candlestick ikurikiyeho iba yamize ya candlestick ibanza kuko izina mu cyongereza rigaragara tu ingarufu bishatse kuvuga kumira ikintu runaka nubwo ngo rero the second candle ingarufus the first candle or the current candlestick ingarufus the previous candlestick so nubwo ngo kaduhere kuri bearish kuri bullish candlestick kugira ngo ibe bullish candlestick no kuvuga ngo ku isoko riba rimeze gambere haba harimo sellers none baba sellers baba bari mu isoko muribuka ko nababwiye ko no kuba mu isoko sellers ni bagiye pushing isoko baraza tuvuge niba bafungure ku price bakaza bakarimanura isoko bakarimanura bakarimanura nibura bakarigeza kwiyereva isoko ni bazakayimanura bakarigeza ku iyi revo no kuvuga ngo batangiriye hano sometime bashobora no kuzagatangira hejuru kugira ngo ubone ukuntu haza kubonekamo ya shadow ariko baje bararimanura isoko bamanura isoko bamanura isoko bamanura isoko mu gihe bari kurimanura iyi candlestick ya seri yitwa formed candlestick ya seri none ikimara kuba formed automatically hano agahita atangirira indi candlestick ya buy aho buyers bari buze none n'abakaba bagiye gusunika isoko bakarisunika uri kubona hanga hari gezi candlestick zisa n'iziringaniye kugira ngo rero candlestick bashe kumira candlestick yabanje ya sell irabasi kazamuka ikazamuka isoko rigakomeza rikazamuka finally ikarangira bigeze hano
nubwo ngo warebize candlestick no kuvuga ngo iyi candlestick ya mbere yabanje ni sell candlestick cyangwa se ni bearish candlestick ikurikirwa na bullish candlestick no kuvuga ngo uri kubona bullish candlestick yamize bearish candlestick pattern muri iki gihe rero ni ukuvuga ngo isoko ushobora gusanga rifite nanone izi candlestick araho zishobora kuba zifite shadow cyangwa se ntizina zigira ko katuzishyire kugira ngo hari igihe ushobora gusanga zifite shadow cyangwa se zitana zifite ni ukuvuga ngo turebe urugero wenda iyi ngiyi ushobora gusanga ifite shadow ni ngiyi ugasanga nanone ifite shadow byose ntacyo bitwaye ni ukuvuga ngo uri kureba mu gihe usanze hano n'abafite shadow bashatse kuvuga iki isoko sellers baba batangiye baritangiriye hano hanyuma buyers bagahita baza bagatangira kubisunika bakarisunika bagakomeza bakarizamura ni ukuvuga ngo n'iya sell nayo ishobora kuba ifite shadow bitewe ni sell candlestick nayo hari igihe ishobora kuba ifite shadow bitewe n'impamvu ukuntu isoko ryagiye riri gusunika no kuvuga ngo niba uri kubona nayo ifite shadow ntacyo bitwaye kuko icyo twitaho twebwe ni ukuba candlestick ya bullish yamize candlestick ibanza so no kuvuga ngo urabona ko iri candlestick niba ari sell candlestick kuko opening iri hano closing price yayo ikaba hano iyi ngiyi igahita ifungura opening price yayo iri hano closing price iri hano no kuvuga ngo iyi ngiyi iba ari bullish candlestick iyi ngiyi ari bearish candlestick so for bearish engulfing candlestick rero kugira ngo ibe ikintu ugomba kumenya ni iki habanzaga candlestick gatoya ka bearish kamizwe na bullish candlestick ikurikiyeho kugira ngo rero tubone ko ari bullish engulfing candlestick no kuvuga ngo kuri kubona iyi candlestick na babiye ko ari bearish candlestick hanyuma kubera ko yafunguriye hano hanyuma iza gufungira hano hanyuma iyi candlestick ikurikiyeho kubera ko yamize candlestick ya mbere opening price yayo iri hano closing price yayo iri hano niyo mpamvu turari kuyita bullish engulfing bullish candlestick no kuvuga ngo navuze ko amze indicating kugira ngo mubashe kubibona no kuvuga ngo iyi zaba ari bullish candlestick bullish engulfing bullish candlestick then iyi candlestick ya hano ikaba bearish candlestick ingiye ikaba bearish candlestick no kuvuga ngo kugira ngo tubashe kuba twavuga ngo iyi ni bullish engulfing candlestick na bwiye icyo tugomba kwita twebwe no kwita kuri formation y'ukuntu izi candlestick zabayeho iyi ni bearish candlestick ikakurikirwa na bullish candlestick kuko ifite opening price iri hano closing price yayo iri hano iyi candlestick rero ya bullish yaje imira iyi candlestick ya bearish ikimara kuyimira rero niho nicyo gituma tuyita it has engulfed the previous candlestick to form the bullish engulfing candlestick ubu biragaragara neza cyane ni ukuvuga ngo iyi ngiyi ni bearish candlestick yamizwe na bullish candlestick kugira ngo rero tubashe kuba twamenya psychology iri behind this candlestick kugira ngo tubashe kuba twamenya ukuntu twazi trading ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kumenya ku izi candlestick kugira ngo wamenya uburyo ushobora ku expectinga mubu igiye gukurikiraho ikintu ugomba kumenya cya mbere nuko ibi candlestick ibiri kutwereka ko sellers batakiri muri control of the market ikiri hano sellers are in control of the market ariko noneho ikimara kugera hano buyers ni bahise bajya kuri muri control of the market kuko baje bamira sellers so nuko ngo rero mu gihe ubonye iyi candlestick ikaba iri kuri support zones cyangwa se iri kuri bottom ya downtrend ugomba kwitega market reversal ndabisubiramo mu gihe uyu ubonye iyi candlestick formation ya bullish engulfing candlestick kuri bottom ya downtrend cyangwa se ukayibona kuri support zones icyo gihe ugomba kwitega downtrend reversal isoko rigahita rihindura direction rikajya muri
igahita rikora up trade. Nkuko narabwiye nanone ni byiza ko uba ugomba kuzitrading izi zose wifashishije izindi technical tools nubwo wenda tutari twazigeraho, kuko tuzarushaho kugenda tuzigeraho zose tukanazikoresha, niko muzarushaho kugenda muzisobanukirwa. Ndi bubahereza urugero rw'ukundi ikoreshwa wenda mu isoko rimwe nkaho dushobora kuritradinga kuri support zones cyangwa se tukaritradinga kuri bottom ya uptrend ya downtrend, hanyuma mbashe kuba nabiri ku rugero. Mbere yuko tujya kuri bearish engulfing candlestick, none uko mbashe kuba natuye tutuntu dukeye no mugomba kumenya, nkuko nawe babye ni ukuvuga ngo ni reversal candlestick, bullish engulfing candlestick ni reversal candlestick patani, nubwo wenda sometime hari aho igaragara nka continuation candlestick patani, mu gihe wenda igaragaye hagati ko muri uptrend kigaragara ko igikomeje kuzamuka, mu gihe wenda uri kubona izindi technical tools aricyo ziri kukwereka. Ni ukuvuga ngo rero ikintu ugomba kumenya nkuko nabibabwiye tsenda mbyendicating ku buryo mubibona neza, ni ukuvuga ngo bullish engulfing candlestick pattern tells us that the market is no longer under control of sellers and buyers will take control of the market. When engulfing candlestick forms in the context of an uptrend, nkuko nabimaze kubabwira, it indicates a continuation sagino. Then when a bullish engulfing candlestick forms at the end of a downtrend or support levels, the reversal is much more powerful as it represents buyers trying to engulf sellers. Sinzi niba ibara wenda muri gukoresha ari kugaragara kandi muri shoka byose ugere borudi. Ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kumenya ni uko mu gihe bullish candlestick pattern ibaye formed muri context ya uptrend, ni ukuvuga ngo mu isoko rigikomeje nkuko nabiberetse. Nk'ubu ngubu tuvuge n'urugero wenda niba isoko ryacu riri kugenda uku nguku rikagenda uku nguku, hanyuma wenda ukaza ukabona ifomu izangaha, ushobora kwitega ko isoko rigiye gukomeza rikagira continuation muri ubu buryo. Ni ukuvuga ngo ahangaha uba ugomba kwitega ko isoko rigiye gukomeza, kubera ko wamaze kubona ko ari context ya uptrend, isoko riracyakomeje gukomeza kuba bullish. Ariko ni ukuvuga ngo ahangaha bigusaba ko ufite izindi technical tools kugira ngo ubashe kuba wabimenya. Noneho yaba formed kuri at the end of a downtrend, ikintu ugomba cyangwa se kuri support rero ugomba kwitega ko isoko rigiye gukora reversal rikajya muri direction. Ibyo nabyo twamaze kubibona, twabonye ko kugira ngo tube twavuga niba wenda tuvuge nk'urugero n'ibingi ariyo support yacu, ingi niba ari support, hanyuma isoko wenda rikaza rikamanuka, hanyuma iyi candlestick patani tukayibona kwirava. Ntabwo twakwitega continuation kuko turi kubona already yamaze kugera kuri support, ariko ugomba nanone kumenya ko iyo support iri strong. Niba ubonye iri strong cyangwa se at the end of the downtrend, hano ugomba kwitega ko isoko rigiye guhita rikora reversal rigahita rijya gukora iki uptrend. Ni ukuvuga ngo isoko ryari ririmo riri kumanuka rigeze ku iyi level, hahita haba formation ya bullish engulfing candlestick pattern, isoko rihita rikora reversal kubera ko iyi support yari strong cyangwa se isoko ryari riri kuri bottom ya
ya downtrend no kuvanga ibindi bugomba kubimenya twakomeza none tujya kuri sorry twakomeza tujya kuri bearish engulfing candlestick pattern. So for bearish engulfing candlestick pattern no kuvanga ni opposite ya bullish engulfing candlestick pattern huko nababwizi candlestick nzajya ndi kubigisha imwe bigisha bitandukanye kugira ngo mwashe kwa mwabisobanukirwa neza kurushaho. Nuko no kwizi candlestick ikintu muwa mugomba kumenya nuko kwizi candlestick imwe ibari opposite yindi kuri bearish no kuvuga ngo ni bari bearish kando engulfing candlestick pattern nuko ngo isoko rira bari kuzamuka rifite uptrend niri bari mafite uptrend itigera kuri support cyangwa se kuri top ya uptrend nimara kugera kuri ya top ya uptrend cyangwa se kuri za resistance zone zikamindicating kugira ngo mwashe kubona neza imaze kugera kuri za resistance zone zi nimara kuhagera nimara kuba yahagera sorry nimara kuba yahagera kuri za zone kuri za kuri ya resistance zone zi soko wenda ryahoze riri kuzamuka ryahoze riri kuzamuka nibura wenda tuvuge iyi ngiyi niyo resistance zone yacu isoko rikaza wenda rikaba ryari riri kuzamuka nuko ngo rikoni isoko ryari rifite uptrend rigeze ku level ahanga hahitaba formation ya bearish engulfing candlestick pattern nuko ngo ahanga twa tugomba kwitega reverse none rero ni isoko wenda rigeze mu downtrend yacu rigahita reforminga bearish engulfing candlestick pattern wenda rikayiforminga nk'aha ku level nuko ngo ahanga twa tugomba kwitega bearish continuation bivuze ikire no kuvuga ngo kintu ugomba kwitega ni bi candlestick five form di ku level kuko uri kubona ni kuri top ya uptrend cyangwa se nanone uri kubona ko ari kuri resistance zone ahanga witega ko ari bullish igiye kugira reverse isoko ritari kora downtrend nibura none ryagira hano wenda rigakora indi candlestick ya bearish ikintu ugomba kwitega mu gihe uri kubona atari kuri support zone izi ugomba kwitega ko iri soko rigiye gukora continuation downtrend gakomeza no rwango nibyo bintu bigomba kumenya bearish engulfing candlestick pattern ni reverse kandi continuation candlestick pattern iba formed muri price action runaka kugira ngo ibashe kuba yahereza signals traders zo gukora sell of the market kambashe kuba nayishushanya kugira ngo yende mubashe kuba mwabona ukuntu biri formed no kuvuga ngo mu kwishushanya muribuka ko nababwiye ko kugira ngo tuvuge ko candlestick ari bayi kuko nababwiye ngo candlestick igizwe na candlestick ebyiri habanza candlestick ya bayi igakurikirwa na candlestick ya sell ya isimira ya candlestick yabanje ya bayi kugira ngo tuvuge ngo isoko ya forminze candlestick ya bayi nibura nuko soko riraza rigafungurira kuri low price rikazamuka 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 nibura rikagera kuri level isoko riba rigezeho uri kubona isoko ryaje rifungurira kuri low price rirazamuka rirazamuka rifungira kuri high price rimaze gufungira kuri high price no kuvanga ingiyi abari bullish candlestick nkuko mwabaze kubona ku munsi wa ejo noneho ku iri soko ryacu mu gihe ku iri soko ryacu hahise haba indi candlestick kuri kingi ikaza igahita ifungurira kuri high price ikamanuka ikagera hano igakomeza rikamanuka rigakomeza rikamanuka rigakomeza rikamanuka rigafungira nibura hano ni ukuvuga ngo iri soko cyangwa se iyi candlestick pattern muri kubona habanje candlestick pattern ya buy isoko rya ririmo kuzamuka rimaze kugera ku tendency candlestick yahise ikurikiraho yaje ari candlestick ya sell iyi candlestick ya sell rero kubera ko yaje ikamira iyi candlestick ya buy no kuvuga ngo
the second candlestick, it has engulfed the previous candlestick. Ikintu ugomba kumenyerera nuko niba babonye candlestick ari bayi cyangwa se ashobora rimwe na rimwe ashobora kuba ga candlestick gatoya ka se cyangwa se n'ubundi bwo kugenda candlestick ariko ukabona ni gatoya i candlestick yakurikira igahita kamera no kuvuga ngo iki gihe habari bearish engulfing candlestick pattern. Ibigiye kutwereka ko mu isoko agiye kubamo either bullish reversal cyangwa se akaba agiye kubamo bullish bearish continuation. Ikintu ugomba kumenya rero nuko ugomba kuri candlestick ya kabiri ubwo nuko ugomba opening price ni ibiri hano closing price iri hano kamze indicating kugira ngo mubashe kubibona. Ariko nanone nababwiye ko ari giye candlestick ishobora kubifite ari giye candlestick ibifite shadow ishobora no kutayigera bitewe n'impamvu kuko ijo twarayibonye kuri psychology ituma izintuza izi shadow ziza niwe nda nangahe kabiri ifite no ni buy candlestick wenda nayo hari igihe sometimes ishobora kuba ifite shadow au tail nkuko tuyita rimwe na rimwe kabiri ifite nkuko tuyita rimwe na rimwe ni ukuvuga ngo isoko ryaje rirazamuka igeze ku irebo hahita hakurikira ni candlestick yaje kamiringiye nono kan indicating opening ariko angaha nababwiye ko mu gihe ingiyo abari biri kugaragara niba ari bullish candlestick cyangwa se candlestick ifite a small body kamizwe ni candlestick kurikiye kuko iby'amabara byo narababwiye mu kuzajya mu byita muzajya mwita kuri psychology iri behind the formation ukuvuga ngo iyo ingi ari opening price ingi akaba ari closing price murabizi neza ko i candlestick aba ari bearish candlestick kuko iba yafunguriye kabari closing price kabari closing price no kuvuga ngo candlestick yafunguriye kuri high price ifungira kuri low price yandikirikwe ibiri kwerekatinga ko this one is a bearish candlestick pattern biri kwerekatinga ko ari bearish candlestick pattern bearish candlestick iba ari bearish candlestick nkuko muri kubibona so no kuvuga ngo rero kugira ngo tubashe kumenya psychology iri behind yo kugira ngo candlestick be formed kugira ngo muzamenye uko muzajya mu trading no kuvuga ngo isoko riraza rigafungura ku point ryamara gufungura ku point rikazamuka rikazamuka finally wenda nibisaha irangiye hagiye gukurikira indi saha indi candlestick already kayitwa formed yamara kuba formed igahita ifungurira hano igahita imanura isoko igahita imanuka igahita imanuka yamara kugera hano igahita ifungira hano ari bearish candlestick nubwo ngo iyi bearish candlestick iraza ikamira iyi candlestick ifite aga small body ishobora kuba ari bullish cyangwa se indi candlestick nkuko nabibabwiye noneho yamara kwimira ni ukuvuga ngo mu gihe bindi bibaye nkuko nari namaze kubereka kuri wa muntu nari namaze kubereka wenda tuvuge no rugero byabaye bibereye kuri top ya uptrend ni ukuvuga ngo ikintu ugomba kwitega niba byabereye kuri top ya uptrend tuvuge nda no rugero price action yacu tuvuge no rugero wendi niyo yari price action yacu trange duhitatu ni candlestick ya bearish hano nubwo ngo tuba tugomba kwitega reversal noneho twayibona wenda niba hano muri downtrend kuri kubona inge hano isoko rero rikumanuka mu gihe turi kubona bindi tari kuyindi rero mu buryo twifashishe izindi technique turuzi tukabona isoko rishobora gukomeza kumanuka tuba tugomba kwitega market continuation kuko nababwiye ni opposite ya bullish engulfing candlestick pattern tuba tugomba kuza noneho tuba tugomba kuza tukitega ko isoko rigiye gukora reversal cyangwa se rikaba rigiye gukora continuation bitewe na ibere form de kanze mu indicating kugira ngo mubashe kubimenya neza no kuvuga ngo mbyandike hano niba isoko bearish candlestick
Understick. Sorry, the bearish. Bearish engulfing. Engulfing candlestick pattern. No kuvuga ngo uko niko iyi bearish engulfing candlestick patterns igaragara uko nabwiye ndagenda ba kugira ngo yenda n'undi wabona somo azamufashe uko niko ibiri kugaragara kuri price action yacu. This is how a bearish engulfing candlestick pattern looks like. It gives us valuable information about bulls and bears in the market. No kuvuga ngo these are bulls, then these are bears. It means that the market was appreciating, now the market is going to depreciate. Oh, the market was uptrend, but now on this level the market is going to be a downtrend. Niyo mpamvu nababwiye ngo it shows valuable information about bulls, which are these ones, and bears, which is are this one that are shown by this long candlestick for bearish. Ubwo nicyo nicyo kintu wamugomba kumenya. So ikindi kintu rero nababwira, bearish candlestick no kuvuga ngo sorry, no kuvuga ngo ikindi kintu mwamenya nuko cheka biri kugaragara. Bearish engulfing candlestick is a reversal candlestick pattern when formed on top of uptrend, nubwo hasi ndwongere kubigarukaho, or resistance zones, and it is a continuation candlestick pattern in context of downtrend. So in this case a bearish engulfing candlestick pattern, it tells us that sellers are in control of the market when it is formed at the end of uptrend, nkuko nari maze kubivuga, or resistance levels. It indicates that buyers are engulfed by sellers, which sounds a trend reversal, nkuko ejo nari maze kubibabwira. Reka kuko ni ibingibi biri kiriya kabiri kiri. So ni ukuvuga ngo nicyo kintu tugomba kumenya. Noneho how do we trade these candlestick patterns, uburyo ki tuzi tradinga yaba bullish engulfing candlestick pattern ndetse na bearish engulfing candlestick pattern, ngira ngo mwamaze gusobanukirwa psychology behind, musobanukirwa ukuntu ziba formed, mbereke none ingero zo kuba tuzi tradinga. Ukuntu bazi tradinga, turahera kuri kaduheri kuri bullish engulfing candlestick pattern, tubashe kuba twamenya ukundi candlestick pattern way trading. Ni ukuvuga ngo bullish engulfing candlestick pattern, nizere ko yenda mukiyibuka ukuntu ibiri formed. Tuba dufite candlestick ebyiri, aho habanjaga candlestick ka seru kari kari gupushing, so kari kwerekana ko iso sellers bari bari muri control of the market. None hagahita hakurikiraho buy candlestick yaje iri kwerekana ko buyers bahise bamira abasellers, none bakaba bagiye kujya muri control of the market. Kuba ngo nababwiye ngo ni ibiri shown, cyangwa se niba tuyibonye kuri bottom ya tuvuge nibi downtrend yacu ibarangira wenda ku support, hanyuma price action yacu wenda ikabiri buze, wenda price action yacu tuko ikabari buze uko nguko kuri price action yacu wenda soko ikabari buze ari kugenda uko, nibura rikagera kuri level uri kubona hanga hani kuri top ni kuri bottom
kuri bottom ya downtrend. Ahangaha mu gihe tubonye bullish engulfing candlestick ushobora kwita isoko rihita rijya muri direction. Noneho ryagera nibura hano tukabona riyongera forming iri candlestick dushobora kwitega ko rihita rigira bullish continuation. Nuko ngo icandlestick nokungu kiteye kanze mbibereke. Nuko uvuga ngo ugango pi candlestick ya pattern yacu mu gihe dufite isoko remezo uko nguko iyi ni bullish duje kutuye kure ukuntu rero imeze niyo wendi ariyo market structure yacu mission yenda tukabari bullish sorry kabari bullish engulfing candlestick pattern pattern no kuvuga ngo nibe yari yo price action yacu dufite tuvuge bullish engulfing candlestick pattern no kwanga nibe yari yo price action yacu dufite kuko twamaze kubona kujyanye na matrend n'ibiki byose twamaze kubibona no kuvuga ngo nibura wenda kwirevo yacu kwa twaje tugenda tukaba tudushaka kureba ngo ese trend y'iri soko imeze ite rikwana iri soko ni downtrend ku isoko ryacu murabona kindi yari downtrend no kuvuga ngo ikintu n'ugomba kwitega nibingi ari downtrend nkuko turi ku isoko rya iri soko ryacu n'iyo turi kubona ari downtrend ingi ikaba ariyo bottom ya downtrend ishobora no kuba ari kuri support zone zina byo twabyirengagiza nubwo yenda ahanga iso ifoto na ifashe ku yandi masomo yate nyizana no kujya mu bibone soko ryari rikomeje ku ngugu ishobora gusanga yari ifite indi level yafasheho ugasanga iyi level ni indi level tutaziri hirya yari kuri support zones sicyo tugiye kwita hano nuko ari kuri bottom ya downtrend nubwo ngo uriko ni soko rya raje turukano riri kumanuka riri kumanuka riri kumanuka riri kumanuka rigeze kuri iyi level iri creating cyangwa se haba formation ya bullish engulfing candlestick pattern anga uri kubona iyi ngiyi ni bearish candlestick pattern ni bearish candlestick yahise ikurikirwa na bullish candlestick yaje ikamira iyi bearish candlestick nugwa ngo nawe ubwiye ushobora kuba ufite shadow cyangwa se rimwe rimwe twita tail cyangwa se ntibi nayo ifite nk'uko uri kubona indiye no kuvuga ngo hano nubwo gahari ni gatoya na hano ni gatoya ariko hano urikuba na karimini nugwa ngo rero kugira ngo wamenya ngo psychology yavuye kwi formation y'i shadow ni iyi nugwa ngo sellers yo ya pushing the market down bahita bafungurira hano bagifungurira hari indi candlestick baraza barisunika isoko barigeza hano bamaze kurigeza hano buyers bahita bajya muri control of the market baraza basunika isoko basunika isoko basunika isoko barizamura finally kubera ko bageze aho sellers batangira hita kuriye aba creation yi shadow isoko riyazamuka rirazamuka rigera ku formation ariho harangira uri kubona na makinze kuri ahisimira iyi candlestick yabanje hahita ukona ko isoko ryahise rikurikira hiki hahise hakurikiraho uptrend hahise haba bearish reverse ahita hatangira uptrend uri kubona ko neza iyi ngiyi ari bullish engulfing candlestick pattern nuko yenda hano nabyo indicate nzana reka nze mbishyireho neza mubibone iyi ngiyi ikaba ari bullish engulfing sinabona nzongereho bullish engulfing sorry kabari bullish engulfing
Buriş, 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 ingarufindi. Sori mwihangane gatwamanze nagira twoma difia. Ingi kabari. Buriş, ingarufindi, candlestick. Patana. Kabari Borish Borish Ingarufingi Candlestick Pattern Fasio I think now it is clear. No kuvuga ngo ingi ni Buriş Engulfing Candlestick Pattern ikimara kugera kuri bottom ikimara kuba formed kuri bottom ya downtrend hahise haba market reversal isoko rigira gute rirazamuka none kanze mberekana Buriş Engulfing Candlestick Pattern none no kujyanye na Buriş Engulfing Candlestick Pattern naye no kuvuka igimeze ndabibutsa ukuntu biba bimeze ni ukuvuga ngo niba iyi candlestick wi formed kuri resistance zones niba candlestick wi formed kuri resistance zones tubwingi wenda resistance yacu hanyuma wenda price action tukaba dufite isoko ryari riri kuzamuka riri gukora uptrend wenda tuvuge mu rugero ryahere ku side riraza rigera ku level no kuvuga ngo ingiyi niba ariyo top ya uptrend cyangwa se resistance zone ikintu ugomba kwitega ngaha mu kibonye Buriş Engulfing candlestick pattern isoko rishobora guhita ariko reverse niba rero ugeze nk'ahantu ukabona niba ryongeye gukora indi cyangwa se ukayibona irimo hagati muri downtrend ugomba kwitega ko hashobora guhita habaho Buriş continuation no kuvuga ngo niba formed kuri level ahanga urahita witega gukora sell numara gukora sell nibura stop loss yawe nawe ugiye tuyitubara hindu kavuga ati raba pips zinga bitewe n'amafaranga ushobora kuri skinga kandi kuma nta kibazo ukayishira ahanga then niba nanone nibonye wenda nk'umwe iri downtrend kuko ni soko rikumanuka ariko ubonye hano hariho Buriş ugomba kwitega ko hashobora kubaho Buriş ingaruka hagomba kubaho Buriş continuation kintu ugomba gukora mu hantu kugira ngo ubimenye ko agiye kuba continuation ugomba kwifashisha izindi technical tools nubwo wenda tutarazibona kanze mbereka wenda kuri price action iririyo murabona iyo price action ni ukuvuga ngo muri kubona the market was uptrend kugira ngo ube wabona kugira ngo umeshe kumenya ko isoko ryari uptrend shora gukoresha trend line shobora gukoresha trend line aho ushobora kuza hindu kavuga uti kuva ku level up to this level direction y'isoko yari iyi ukoresheje trend line so ngira ngo muri kubibona ko kandi nenda nkoresha indi bibada ngira ngo biri kugaragara ko ku level the market was uptrend so kuri uptrend yacu none kuva ku level tukagera ku level no kuva ngo yatangiriye hano shaka kumenya direction isoko kazuka drawing ya trend line yawe uri kubona the market was uptrend uri kubona isoko rimaze kugera kuri top ya uptrend sometime ingishobora no kuba resistance nuko yena ngiyemba nafasha gace kamwe kugera ngo tuje kwifashisha no kuvuga ngishobora no kuba resistance wenda mu gihe wafata wenda ukavuga ati shizemo umurongo ushaka kureba izindi price action byagiye bihura ugasanga kuri top ya uptrend hagahita haba information no kuvuga ngo ugomba kwitega Buriş reverse isoko rihita rivamo ryahoze ari Buriş none rise rikora reverse rise rikora Buriş no kuvuga ngo iyi candlestick yawe formed
uri kubona ko kari akabaye candlestick nababwiye mugashora kwa candlestick gatoya cyangwa se kabana candlestick nini nkuko mubibona niyo navye indicating ngenda mukabibona hari igisoko rishobora kuza rigafungurira ku iyi level wenda ugasanga candlestick yafunguriye hano cyangwa se gakomeza ikazamuka ikaba guke muri ubu buryo ikaba ari aga candlestick wenda tuvuge wendi kabimeze ukunguku no kuvuga ngo riko ni candlestick nini ariko nari niyo kabari gatoya nabyo ntacyo bitwaye soko ryaje ndi kuzamuka rigeze ku iyi level irihita rishira indi candlestick riko ni candlestick no kuvuga ngo iba yatangiriye kuba formed ku iyi level yamara kuba formed sellers bakayipushinga finally bakageraho buyers uri batangiriye ko buyers baba batangiye kuyifungurira hano kazamuka geza hano sellers bagahita binjiramo kongera kayipushinga bakayigezaho buyers riba yegejeje bakayisunika bakayimanuka nubwo muri kubona ihita iziga itimira ya candlestick yabanje nubwo ngo nibisi miri candlestick yabanje ahangaho ugomba kwitegamo isoko rijya gukora reverse uri kubona nkuko byahise bigenda isoko rya yese rushaho kumanuka bivuze iki rero no kuvuga ngo iyi ni bearish ngarufingi candlestick pattern uko niko bearish ngarufingi candlestick pattern ibimeze kuri price action yacu nuko bwo nguko ibimeze bearish engulfing candlestick pattern in plus A akimara kwa formation hahise haba bearish engulfing candlestick pattern nakuvuga ngo yahisikora ese duhereza signal ya market reverse wakoze sell no kuvuga ngo uko nawe babwiye kaza kinjira kuyirevo cyangwa se akaba yarinjiye kuyirevo kuko hari nk'ubu ufite n'izindi bitenda zindi technical tools uri gukoresha ari gingi hiti ba form ukahita umenya ko byanze bikunze giye guhita ikora bearish engulfing ugahita winjira nk'ano nibura bigusaba ko stop loss yawe iri somewhere here ariko none niba umaze uyo winjiye ugakorera sell kuyirevo ikimara kuba formed birumvikana ko nawe stop loss yawe urayibara kayishira hanga kugira ngo niba analize zawe zitarizo utaza guhomba menshi cyane kurushaho ni ukuvuga ngo niko trading bullish na bearish engulfing candlestick pattern so ibintu by'ingenzi rero ngomba kwibuka ku bijyanye na bullish na bearish engulfing candlestick pattern ngiye kwibutsa ni ukuvuga ngo ikintu mugomba kumenya cya mbere kuri bullish engulfing candlestick pattern zi nuko mugiye tubonye iyi formation ya bullish engulfing candlestick pattern kanze wenda nishyira kugira ngo mubashe ko mwayibona ni ukuvuga ngo ikintu mugomba kuzirikana kagira ibyo mbanza nabibutsa ni ukuvuga kamanza ariko na indicating ningi ayibone bearish engulfing no kuvuga ngo ikintu mugomba kuzirikana cyambere mu gihe ubonye iyi candlestick duhere kuri bearish engulfing candlestick pattern mu gihe ubonye iyi formation yabaye aho ubona candlestick yari ntoya ikakurikirwa na candlestick ya buy ikamiri yashize byose byabire kuri bottom ya downtrend icyo gihe ugomba kwitega market reverse yaberamo hagati nk'ahantu ukubona byabaye ugomba kwitega continuation ya uptrend no kuba ngo kuniko du trading bullish engulfing candlestick pattern no kuri bearish engulfing candlestick pattern ikintu ugomba kwitega mu gihe wonye candlestick ni market reversal mu gihe wonye kuri top ya uptrend wayebona mu hagati muri downtrend icyo gihe ugomba kwitega market continuation in bullish so no kuba ngo rero nyeka ko
zose yenda bijye bisobanutse uko mwarushaho kugenda mugira ibazo mwagira mwakomeza mukabaza kugira ngo turusheho gusobanukirwa cyane ko twababwiye ko tugikomeje kubafasha kugira ngo mubashe kuba mwasobanukirwa byinshi cyane kurushaho no kuba mu mukungu wo kubigiye bimeza byose uyu mwagenda muri kubimenya ubwo nagiraga mu bibutse mu gihe turimo gusoza ku kijyanye na candlestick formation na non-stick